message y'urubyiruko kandi mwibuka we nayikuye muri gereza aha yona ngo yanze kujya kuvuga message ngarangiza ajyayo avuye hehe avuye mu nda y'urufi nawe ibaze umuntu wagiye kuvuga ubutumwa avuye mu nda y'urufi nta muntu utari kubwumva cyane eh nanjye rero message nzanye ni message nakuye muri gereza naherewe muri gereza uvuye muri gereza rukwibo message naherewe muri gereza mu ishuri ryanjye ry'ubuzima imana yanyujijemo kugira ngo impindure mushya uwo ndi uyu munsi narabatijwe ariko ndahamye ntashidikanya ko ntigo nigeze nakira Yesu nk'umwami n'umukiza narabatijwe ariko nguma muri bya bindi nakoraga ngomba gutanga 100,000 mu itorero kugira ngo bamenye ko nkomeye ngibyo ibintu niberagamo icyo gihe nabaye mu bwo buzima ngeza aho nkundwa mu itorero hari abantu bakunzwe ku bw'icyo bari cyo hari abantu bubatse izina mu itorero kubera icyo bari cyo abantu basigaye bajya ku gatuti bakabwiriza iby'Imana kandi baraye bakora ibyo bishakiye umunsi umwe nigeze kwicara icyo gihe sibe nyuma gato icyo gihe nari nasinze ndicara ndatekereza ubundi nsanga nta kintu maze amafaranga mbona nta kintu amariye nsubiza inyuma icyo gihe ndavuga nti ubuzima ndimo burutwa no gupfa kandi kuko nahoraga burutwa no gupfa wari wagira amafaranga ubundi ufite amafaranga ariko ukifuza urupfu nuko umukozi w'Imana arampamagara arambwira ati basi rero nushaka usenge icyo gihe yarambwiye ati ndi kubona gereza imbere yawe ndamuseka ndamubwira nti ariko subirayo usenge neza abantu bakeneye ubuhanuzi bw'ibyiza gusa amatwi yabo ntago akeneye kumva icyo bashaka icyo bo bakora kugira ngo ibyo byiza biboneke mu gufungwa nta n'umwe nigeze mbona mu bantu twasangiraga bavuga ati nibura reka nanjye batugendanye tugende tugumane turi inshuti ariko ndashima ko nakomezanyije na Yesu nabaye umunyabyaha ariko Yesu ntiyandeka abantu mufite ubutumwa bw'abandi mu bugeze kuri ba nyirabwo ubutumwa mubitse ntago ari ubwanyu ba nyirabwo barabukeneye bakinangira cyangwa se bagafunguka ariko ibyabo babihawe imana nibwo yongeye kunsangira ambwira iti humura ugiye gutaha imana biraca mu ziye nzira ko maze amezi makeya ugiye gutaha ariko nugerayo ngutumye ku rubyiruko rugenzi rwawe message y'urubyiruko wayakiriye muri gereza nayakiriye ndi muri gereza njyewe nageze muri gereza nzi ko ngiye gupfa ngezemo Imana inkundiramo abantu bose barandeka iyo ntiyandeka nsigarana n'Imana njyewe nayo uwa babiri irantunga inkundisha iby'Imana umwanya wose spendinga ndi muri gereza nkawusupendinga ndi mu by'Imana naramubonye aza kuntabara ubwo nari ngeze mu gicucu cy'urupfu amfata ukuboko maze ankurayo ubu naramubonye umutabazi wanjye nahise noneho ntangira kwinjira mu buzima buryoshye byo gufungwa noneho numva meze nk'uri hanze urumva Yesu yakujemo niyo mpamvu natangiye kumubwira ngo ibintu bikomera ku muntu wabikomeje ubwe natangiye kumva gereza nta kintu imbwiye ese reka tubahe ikaze inshuti bakunze b'Ingorano TV mwongeye kudukurikira kuri uyu munsi abari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo muri Australia Amerika Asia ndetse no muri Europe munsi twongeye kugaruka dufite umutumirwa imbere yacu uraho neza uraho cyane murakomeye Yesu ashimwe Yesu ashimwe Imana ishimwe cyane ndabona mumeze neza turabikesha Imana murabikesha Imana yes ya hanyuma batangira kubwira abakunzi b'Ingororano kugira ngo tuze guhita twanzika okay bakunzi b'Ingororano amazina ni Nizeyimana Pascal tumuvuga butumwa mushya uhamagawe kubw'impamvu iyo mpamvu ari uyu munsi nje kubasangiza namwe mbabwira impamvu itumye nza rero ubusanzwe ntuye Kimisagara niho mba iwacu ku ivuko ni Nyagatare mu Mutara
Imana ishimwe ko impamagariye mu gihe. Amen. Amen. Mwabyumvise rero yitwa Pascal akaba ari umukozi w'Imana Imana yahagurukije kugira ngo abe uw'umumaro mu gihe cye. Yego. Rero reka dutangire usenga kugira ngo tuze guhita tunaganira. N'abadukurikiye kugira ngo baze kumukirwa. Reka twubahe Imana dusenge. Imana Data, Imana nziza, Imana ishobora byose, Imana ifite ubutware n'ubushobozi muri yo, Imana itajya ihinduka kuko nasomye ijambo rirambwira ngo uko yari iri kera n'uyu munsi nikiri. Imana nziza twongeye guhamagara muri aka kanya, reka mbere ya byose tubanze tugushime, uhabwe icyubahiro, uhabwe icyubahiro ku bw'uyu mwanya duhaye, uhabwe icyubahiro ku bw'abantu bose bagiye kudukurikira, uhabwe icyubahiro ku bwa buri umwe wese uri bufata umwanya we akadukurikira, reka uhabwe icyubahiro ku bw'abakozi b'Imana babashije gufata umwanya kugira ngo babashe kumva ibyawe washyize mu bantu bawe. Reka Data dutangirane nawe, kandi ndakwingingira kugira ngo ntabari twebwe kuko abaye twebwe nta kintu na kimwe twakora, ariko izina ryawe reka rishyirwe hejuru, reka wiyubahishe muri byose kuva dutangiye kugeza dusoje, ni mu izina rya Yesu mbyambaje. Amen. Amen, amen. Amen. Pascal amakuru yanyu. Amakuru ni meza. Turashimira. Muri ibi bihe byaguma mu rugo bya COVID, ibihe ubuzima bukomeye, ibihe bigoranye, mwebwe bimeze bite? Ibi bihe rero njya nkunda kubivuga, ibi bihe bikomereye abikomereye. Sinzi nimba uri kubyumva neza. Ibi bihe bikomereye abantu nabo bikomereye. Bikomereye bo ubwabo. Naho ibi bihe ntabwo bikomeye. Ibi bihe nujya kureba urasanga bidakomeye kubera ko dufite uwashyizeho ibyo bihe kandi tuzi ko akuraho akanashyiraho. Ubundi biragukomerera gute niwe ubishyiraho? Biragukomerera gute? Wabishyizeho akomeye kandi. Gute ibihe bigukomerera utari bigira icyo ubihinduraho. Ndakunda rero kubivuga ko ibihe bikomereye abikomereye ubu bwabo. Bivuze ngo ku ruhande rwanyu ntabwo. Ku ruhande rwacu ibi bihe ntabwo bikomeye. Ni ibihe tugomba kunyuramo kandi neza. Imana ishimwe cyane. Turi buze kugenda tuganira kuri message ufite Imana yaguhaye uragendera urubyiruko. Ariko noneho tukaza no kureba Pascal ni muntu ki, gute akorera Imana, gute Imana imuhagurukije mu buhe buryo. Mbere yuko mbabwira Pascal ni muntu ki, nakifuje kubanza kubabwira impamvu nicaye aha, kugira ngo muze kumenya impamvu Pascal yicaye aha, narangiza bibwire mwamenye n'ikimuzanye. Mpagurukijwe n'Imana muri iyi minsi ikomeye. Imana yari yagutuma wowe inzira zose zifunze. Zifunze. Kandi ugomba kugenda. Kandi ugomba gutumika. Nta transport, nta kintu na kimwe, kandi ugomba gutumika. Imana yampaye ubutumwa, yampaye message ngomba kuzanira urubyiruko rugenzi rwanjye. Imana impa message ngo mbwire urubyiruko ngo mushyuhe cyangwa mukonje. Nicyo kinzanye, ntabwo nje kubabwira byacitse, nje kubabwira ngo abo gushyuha mushyuhe, abo gukonja namwe mukonje, kuko ntawe ukeza abami bangahe babiri. Turaza kubigarukaho kuri iyo message. Reka dutangire tuvuga ati Pascal, wakijijwe gute, wakiriye Yesu Kristo gute, byagenze gute, inzira y'agakiza wayimenye gute, winjiramo gute, ikomeza gute? Nibyo ugiye kutuganiriza utubwire. Koze we Imana biragoye. Iriya nzira ntabwo yoroshye. Ntabwo yoroshye. Ariko Pascal nk'uko nayobabwiye, ni umusore muto muto, imyaka 27. Ndumva nakuze cyane. Mvuka i Nyagatare. Urahazi? Iburasirazuba. Matimbi iyo ngiyo bigwa hafi na Kagitumba. Aho niho nakomotse. Navutse nisanga ndi kumwe n'umubyeyi umwe, mama, umubyeyi nkunda cyane, Imana ihe umugisha aba mama mwese aho muri. Navutse nisangana nawe akora ibishoboka byose ngo mbeho. Nisanga mvukana na bashiki banjye babiri b'impanga, nisanga ndimo ndi umuhungu umwe, nawe urabyumva. Nkurira muri ubwo buzima, mama akora ibishoboka byose, ariko Imana ihe umugisha. Imana ihe umugisha pe. Yakoze ibishoboka byose, nisanga ndi umuhungu uzi ubwenge, nisanga ndi umuhungu ukuze nta kibazo mfite,
nisanga mu buzima abantu benshi bajya bakunda gutanga ubuhamya bw'ibibazo byagiye bibaho mu buto bwabo ariko nge ndashima Imana ko mu buto bwanjye nta bibazo nagize bivuze ngo yagiye agerageza akakwitaho Imana yaramukoresheje bishoboka byose yaramukoresheje akora nk'umubyeyi arandihirira ndiga niga primary ku nize ku mashuri abanza ya Nyabiheke na hano yitwa Igatsibo niho nari ndi icyo gihe nariraga kwa Nyibanyogokuru secondary nayize Kayonza Mudani kigo cyiza cyane maje kwiga Kayonza Mudani nza gukomereza mu majyaruguru hano yitwa Kiyanza secondary school njya kwigayo math chemistry and biology ndasoza tubiye inyuma gatoya rero ukwambajije uti ngo wakijijwe ute gukizwa kwanjye n'inzira yari igoye nanjye ubwanjye nabonaga igoye mu busanzwe nakuze nta kintu mbuze kuze ndi mu rugo sitwari dufite ibya mirenge cyangwa ibirenze ariko ibishoboka byose mama yageragezaga kubitubonera mu bushobozi bwe bukeya yageragezaga gutuma twishima nakuze rero mama ari umuntu usenga hora ku karago atajya akavaho ibyo byose abikesha amasengesho icyo agiye gukora cyose abanza kujya gusenga birumvikana namwe yabatozaga gusenga dutozaga gusenga ariko igitangaje ngiye byari bigoye mu bintu bantozaga bikangora no gusenga ndibuka niga secondary no kugira ngo ngendane bibiliya kuri njye cyari icyaha numvaga bitwaye iki ngendane bibiliya kare cyari igitangaza no kuba nayifata nka terametero ebyiri mfite bibiliya numvaga abantu bagiye kumbona mu isura ntazi numvaga abantu abana bari batarwongere kumvugisha bambonye nk'ibyo muri iyi minsi bari kwita ngo ubaye Babiloni birarangiye nanjye nkurira muri ubwo buzima bwo kuryoshya ku ishuri ngendana n'ibi bigezweho indirimbo zigezweho muri vacances ariko natangahora n'ibibazo umubyeyi agashaka ko tujyana ku karago tukajyanaho njijisha mboha mbona ari ukumboha no kunzirika ariko nakomeje gukura gutyo bigoye maje kurangiza secondary nibwo mama kugira ngo nezeze umubyeyi nagiye gukizwa kugira ngo umunezeze ariko urumva ntabwo byandimo kwari ukugira ngo mbone uko mbana na mama navugaga ishuri ndarirangije ryari ndiryirwaga rituma njya muri bya bindi none ndazajya mbyikorana hano mu rugo se byategwaga n'iki kugira ngo ukizwe neza bigorane ni iki cyabiteraga njyewe numva ko cyari igihe cy'Imana kitaragera nta bindi byatumaga wenda terura muvuga uti kuko nabagaho mu buzima ngiye nita ko bundyoheye ari byo abantu muri iyi minsi urubyiruko rurimo bita ibiryoshye kandi nyamara rutitaye ku busharirirwe buri inyuma hari amaterime yaje ngo gutwika ngo gutwika ngo kwimanukira ngo nta myaka ijana ngo nta gikwe mukozi wima twarangije kwiyaturiraho ko nta gikwe ubundi kizava he ubundi nimba wicara ukavuga ngo nta gikwe ubundi ubwo kizava he bikubivuga biba bigaragaza ko abantu nta kwizera bafite nta kwizera abantu twamaje kubaho nk'ibyihebe twumva ko nta cyiza kiduteganyirijwe kandi buriya nimba hari droge ya mbere ibaho mushobora kwibwira ko droge ya mbere ari kunywa inzoga kugira ariko droge yabayeho niyikuza mu mutwe kumva ko wowe imbere nta hazaza nta myaka ijana ubundi myaka ijana niwo wigena abayibayeho se niwe wayitanga kiyaturiraho ayo magambo ukaba muri ubwo buzima nakuze rero nanjye gutyo mbaho muri ubwo buzima ufashe umwanzuro kugira ngo ukizwe umushimishe fata umwanzuro wo gukizwa ariko kugira ngo nshimishe umubyeyi kuko niyo nshuti yanjye ya mbere ngira ndakizwa ndagenda ndabatizwa ntabwo nkubeshya ku zima nabatijwe n'izi nshuro ebyiri zonyine bahita bambatiza iminsi ibiri nize kabiri barambatiza nanjye mbona ni ibintu ntazi ngo biri kugenda gute noneho aho byaje gukomerera rero ari naho ngira ngo mwumve neza namaje kubatizwa
ijambo ry'Imana riravuga ngo uwabatijwe abavutse bundi bushya yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Narabatijwe ariko ndahamye ntashidikanya ko ntigo nigeze nakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Narabatijwe ariko nguma muri bya bindi nakoraga. Warabatijwe ariko nguma muri bya bindi kubera yuko nakijijwe kugira ngo nshimishe umubyeyi. Muri make ntabwo wari wakijijwe ahubwo wari wakoze ikimenyetso cyo kubatizwa. Ikimenyetso cyo kubatizwa kugira ngo umubyeyi anyiyumvemo nibura ku cyumweru tujyane mu materaniro yumve ko afite umwana umuri inyuma. Ariko ibyo bintu mu mutima utahinduka. Mu mutima ntabwo nigeze mpinduka. Wenda hari ubwo wicaragaho ku giti cye wabitekerezaho ukumva hari urubanza wiciriye cyangwa se ukumva hari inshingano ufite utari wuzuza cyangwa wumvaga wujuje inshingano yo gushimisha umubyeyi gusa. Urabona buriya bajya bavuga ngo ugire umugira inama bagira Imana. Njyewe n'umutima wanjye nta nama wari ukingira. Numvaga ibyo nkoze ni ibyo ndakijijwe. None ahubwo sinzi uko nabyita naje kwisanga mu rusengero ngizemo ikintu cy'igikundiro. Nisanga mu rusengero nagiyemo nikinira nsanga ntago byoroshye. Nsanga mu rusengero nagiye nkinisha gusenga bajya bavuga gukinisha kurya ugahaga. Nagiye gusenga nk'uwigereranyo ngo ndebe. Ngezeyo nshiduka byarangiye no kwivanayo bitoroshye. Ubwo ni umunsi wari ufasha ugiye gusenga bisanzwe. Nyuma yo kubatizwa nagombaga kujya njya gusenga bisanzwe. Nije kwisanga rero ndirimba muri korali yaho ku rusengero y'urubyiruko. Nisanga ndirimbamo, nisanga mfite ijwi ryo kuririmba ntangira kumenya ko mfite impano ntanazi. Nisanga ndirimba, nisanga mu makorali mbona batangiye kunyiyumvamo ariko umutima wanjye wari ukiri hanze. Hari abantu bari gukora ibintu by'Imana umutima wabo uri hanze. Barahari umuyobozi ukomeye mu ndini ariko umutima wabo uri hehe? Uri hanze. Nyuma yo kuva mu rusengero n'umubiri wabo ukajya hanze. Nabaye muri ubwo buzima bwo kugaragaza umubiri mu rusengero umutima uri hanze. Abantu benshi bahishwe kureba mu mutima ntawabimenya. Hari ibyo nsaba ngo Imana itwongerere umwuka wo kureba kure. Abantu benshi bahishwe kureba mu mitima. Nabaye muri ubwo buzima nkajya mu rusengero nkaririmba bikaryoha, nkajya mu rusengero nkafashwa abantu bagafashwa ku bwanjye, nkafata mikorofone natangira kuyifata abantu neza bagafashwa nkabona ibintu birahindutse. Ariko nyuma yo ku rusengero nkagenda nkanywa inzoga, nkagenda nkibeta umubyeyi nkanywa inzoga nkasinda, nkagenda nkajya mu byanjye ibyo nshatse byose. Ku wa gatandatu hashyika namenya ko ejo nzajya gusenga. Hanyuma reka turebe, ufashe umwanya ugiye kunywa inzoga kandi mu by'ukuri uwo mukristo ntugomba kunywa inzoga. N'umuririmbyi arimba abantu bakumva hari ikintu gihindutse, hari imbaraga bari kwakira. Wowe iyo wabikoraga ntabwumvaga umutima uri gucira urubanza uti nubwo ndi kuririmba hari iyindi shusho mfite, hari izindi nshingano ntaruzuza, ntabwo wajya kubitekereza? Buriya iyo umutima uri kugucira urubanza ni ikimenyetso cyo kujya heza. Ariko iyo uri kujya kurimbuka nta mutima ugucira urubanza mukoze we. Ndakurahiye, iyo wageze mu irimbukiro ryawe nta mutima ugucira urubanza, wumva ibyo uri gukora ari ibya nyabyo. Abantu basigaye bajya ku gatuti bakabwiriza iby'Imana kandi baraye bakora ibyo bishakiye. Imana nayo ikabihorera bakabikora. Imana irakwihorera. Nasomye ijambo rirambwira ngo urabikora nka kwihorera ukagira ubumanyije ubwenge nawe. Ibyo bintu nabibayemo bibamo nkurira mu icaci, urubyiruko turasenga tukajya tuba tumeze neza. Hahandi ku cyumweru naburaga telefoni zikampamagara, wagiye ntabwo turi buririmba utaraza, ntabwo kavuga nari kuzi ko burya mfite umumaro muri ririya torero. Hamaje gucamo igihe rero Imana impa akazi, mpita mbona akazi mu kigo cy'Abongereza icyo gihe cyakiri gukora cyitwa Babo. Kimpa akazi ngenda noneho ndakora n'amafaranga araza. Urumva nta buzima nigeze bubi bugoye. None mbese mbona n'akazi
kandi noneho narindi kuryoshya mvanga iby'Imana n'iby'isi nta nakazi nta n'amafaranga mfite none mbonye amafaranga naragiye noneho ibintu ndabidobya ndabidobya nkajya numva ko mu rusengero mpabeshejwe n'amafaranga ntago wenda wavuga ati kuba mbonye aka kazi n'amashimwe ngomba gushimira Imana nkarushaho kuyikorera ntabyo atekereza kuzi bimara ibintu buriya rero abantu batajya bamenya hari abantu bashima ngo bambone nabyutse nambaye ikote ryiza ndasa neza ngomba kujya imbere nkajya gushima ngomba gutanga 100,000 mu itorero kugira ngo bamenye ko nkomeye ngibyo ibintu niberagamo ngira ngo wenda ryabaga ari ishimwe rituruze ndahamya neza ko ibyo bintu usibye Imana yo kwikiriramo ikavuga iti nibura hari icyo wakoze ariko njyewe ntabwo ibyo bintu nabikoraga ngamije ko Imana ibimpera umugisha namaje kubona akazi nshaka kwinjiza mu by'Imana mu amafaranga korari yataka amafaranga ngayo kutaje gusenga amafaranga ngayo natuye bimeze gucya nabo kandi Imana ariko ikwiye kwirobanurira abayo icyo gihe nabaye mu bwo buzima ngeze aho nkundwa mu itorero hari abantu bakunzwe ku bw'icyo bari cyo hari abantu bubatse izina mu itorero kubera icyo bari cyo isura tubona inyuma akaba ariyo yubahisha ituma bubahwa mu itorero abo bantu barahari hari ingaruka bifite ibyo bintu ariko Imana yaransanze irambwira ngo mbabwire ngo mushyuhe cyangwa mukonje Imana ni nziza ubwo buzima burimo amafaranga arabonetse arabonetse uyashuye no mu rusengero kugira ngo ugaragare uko utari cyane byaje kurangira gute kose mu byo bintu naje kubibamo 2017 2018 nejo bundi ndimo naniga na kaminuza ndi mu buzima mbona busa nkaho ntacyo butwaye buriya ubuzima tubona ko ntacyo butwaye nugera ahantu ubona ko nta kibazo na kimwe kigira nushaka uzasezere ku bantu bawe ubabwire uti bayi ubundi birarangiye ubundi niki ubusigaje se nubona nta kibazo na kimwe kigira mu buzima uzisezerere ku bantu n'ubundi kizaba gisigaye n'ukwipfira nageze muri ubwo buzima niga meze neza mfite amafaranga nsenga byo kwiyererutswa nsenga byo kugira ngo ngire adresse njya mu itorero kugira ngo ngire adresse rimwe ndi muri Kenya ngeze kujya muri Kenya mu by'akazi umukozi w'Imana umwe witwa Minani Manuel Imana imuhe umugisha arampamagara umwana twanganaga yigaga RPRS Kicukiro twaranareranwe twaravukanye Nyagatare arampamagara arambwira ati ariko pasi bimeze bite ni byiza uri hese ntago ndi mu Rwanda ati ariko nushaka usenge ati ndi kubona ugiye kwisanga ahantu utazapfa kwikura ubwo yabikubwiye nanone ukimeze kwa kundi nanyemeze kwa kundi nubwo nabaga ndahuye kure iyo bigwa ariko itorero kumbwira ngo ku rusengero bakeneye iki ntakibye numvaga ariko gukora umurimo ibindi byose nkabivamo nkigira kureba abakobwa kwinywera nkigira mu tubari twinshi tumwe na tumwe twa hano Kigali icyo gihe twari tunzi kandi nkumva ko nimba ku rusengero natanzeho 10,000 cyakemutse kunywa inzoga nta gitangaje kirimo nuko umukozi w'Imana arampamagara arambwira ati basi rero nushaka usenge icyo gihe yarambwiye ati ndi kubona gereza imbere yawe ndamuseka ndamubwira nti ariko subirayo usenge neza impamvu wambwiye ko wenda umusetse nuko mvuga ko bitashoboka mvuga bitashoboka ni ibihe nta bintu bibi nkora nta mutungo nyereza nta kintu kidasanzwe nkora cyamfungisha koze w'Imana arambwira ati ariko ndi kubona gereza imbere yawe ndamubwira ngo urabizi Minani yitwaga Minani Emmanuel usubirayo usenge neza ubaze neza nshaka uri kwibeshya niwe uko bizi ko tujya tujyana mu masengesho
bampanurira ibyiza bampaye imodoka bambwiye gute bari wumva ibyo suhuzanye ibyo bintu eh kandi koko muri iminsi abantu bakeneye ubuhanuzi bw'ibyiza gusa abantu bakeneye ubuhanuzi bw'ibyiza gusa ntago amatwi yabo ntagakeneye kumva icyo bashaka icyo bo bakora kugira ngo ibyo byiza biboneke icyo gihe yarabimbwiye umwana ndamuseka mucamazi wa mugani w'imvugo zo muri iyi minsi eh nabwira nahubwo mbwira nimba hari ikintu ushaka ko nagufasha ibindi byo byihorera arangije arambwira ati nibyo nagira ngo nkubwire aturaje ubone urumva ndangije ndamubwira nti rero nta kibazo ndaza gusenga bari basenga isengesho ari abantu urubyiruko Imana iruha umugisha ariko inarubabarire kabisa bari basenga isengesho uri kumva n'indirimbo z'isi karadeo kari hariya hirya ukica zari ugasenga urumva Imana iri kukumva hari igihe ugeramo ukumva wagira ngo Imana wayifashe nka murumuna wawe urayibwira wambaye na ekuteri ugasenga uri kumva indirimbo zigezweho ugasenga iminota ibiri ubundi uti Imana amina kandi ubwo bari kumbwira ngo nsenge ariko ibyo ntago nigeze mbyitaho ariko ingaruka zabyo zangezeho bidatinze zakugezeho bidatinze gute rero ingaruka zabyo icyo gihe Imana yakomeje numaho abakozi b'Imana mbonereho kubwira abantu bafite ubutumwa bw'abandi babitse banze babugize ubwabo ari abantu Imana yahaye ubutumwa ngo babugeze kuri ba nyirabwo barangije babugira ubwabo bagize ubwoba bwo kubivuga ibashyiremo imbaraga ni ukuri biriya bintu Imana izaba kubitana nabyo ntabwo Imana ikushyiramo ibintu ngo ibyawe izabiguha cyangwa ibinyuze n'ahandi ariko nimba yagutumye kuri kanaka abantu mufite ubutumwa bw'abandi mubugeze kuri ba nyirabwo ubutumwa mubitse ntabwo ari ubwanyu ba nyirabwo barabukeneye bakinangira cyangwa se bagafunguka ariko ibyabo babihawe abakozi b'Imana bagumye bangeraho icyo gihe nk'abaca amazi iki gihe iki icyo gihe rero kimwe mvuye muri Kenya nibwo naje mara nk'ukwezi kumwe nkora utuntu twanjye bisanzwe ndangije nyuma yaho nza kwisanga muri dega yo kumfunga wakoze hari ibyo wakoze birangira bagufunze yes kandi njye nabonaga atari ibintu byatuma mfungwa ubwo byari ibijyanye n'akazi byari ibijyanye n'akazi byari mu kazi byari mu kazi ariko ibyo ugiye kureba atari umugambi w'Imana ntabwo ibyo bintu byari gutuma mfungwa ariko icyo gihe nsubiye inyuma gato mbere y'uko mfungwa nageze aho noneho umwuka w'Imana unzaho ukajya unyibwirira njye ubwanjye nkabona ndi mu bintu iteka nkibera mu nzu y'Imana ngeze aho nkunda inzu y'Imana nza no kwiga piano mba umucuranzi mwiza mumva ni ibintu binejeje ndaririmba ngira gute ariko bikanga nkabivanga nkasambana nkavayo nkajya kuririmba ngakora ibintu bidahesheje Imana icyubahiro nkavayo nkasubira mu rusengero ari icyo gihe nanone Imana intumaho undi mugabo umwe wa Kicukiro arampamagara arambwira ngo dore igifungo imbere yawe avuga niki gifungo muhora mumbwira ubundi kizaba cyangwa ntikizaba nyuma gato naje kwisanga muri dega nisanga nashyikirijwe inzego ndangije nibwo nasubije inyuma ntekereza ibyabaye byose ibyo bagiye bambwira nkajya ngira isoni zo guhamagara umukozi w'Imana ngo mubwire ibiri kumbaho icyo gihe ntabwo bahise bamfunga bahise batangiye kujya babihwihwisa mbona ari ibintu mu kazi njya kwisobanura mbona ibintu nk'ibyo biza binsatira ntangira guhumuka ntangira kureba kure ntangira kuvuga nti ibi bintu bizagenda bizarangira gute ese niyagereza Imana yakomeje imbwira ntangira gusenga amasengesho yo gutakamba kandi y'intagihe hari igihe dusenga amasengesho kuri finali kandi twakabaye nagiye twihigiye cyo kuzasenga
icyanya cyo cyo gusenga tukakihorera icyo gihe ntago byabujije kumfungwa narafunzwe ndagenda gera muri station ndaburana biranga ndafungwa baje gufungwa barankatira ngezeyo rero nibwo nahise mbona ko Imana ifite umugambi wayo ubwo yamaze mu gihe kingana gute namaze mu mwaka umaze mu mwaka muri uwo mwaka wamazemo ufunze waje kongera gutekereza neza ugafata umwanzuro byagenze gute muri uwo mwaka nakubitaniyemo n'ibintu byinshi narafunzwe abona itaga inshuti zimvaho abose twasangiraga mbona ari abantu banjye bari hafi baragenda barasigara ngenda njyenyine urumva mu gufungwa nta n'umwe nigeze mbona mu bantu twasangiraga bavuga ati nibura reka nanjye batugendanye tugende tugumane turi inshuti ariko ndashima ko nakomezanyije na Yesu nabaye umunyabyaha ariko Yesu ntiyandeka nabaye umunyabyaha Yesu ntiyansiga njyenyine nabaye umunyabyaha Yesu agumana nanjye arabyihanganira gumana nanjye kuko nje umunsi umwe nigeze kwicara icyo gihe subiye nyuma gato icyo gihe nari nasinze ndicara ndatekereza ubundi nsanga nta kintu maze amafaranga mbona nta kintu amariye subiza inyuma icyo gihe ndavuga nti ubuzima ndimo burutwa no gupfa kandi kuko naburaga burutwa no gupfa wari wagira amafaranga ubona ufite amafaranga ariko ukifuza urupfu kandi ufite amafaranga ufite amafaranga aho ushatse kujya uhajya ariko bikarangira uvuze utu buzima ndimo neza cyane iyo tape yagezweho nanjye ndayifuza ubwo byategwaga n'iki ufite amafaranga nta kibuze aho ushaka kugera urahagera bishaka kugura bigura ariko ugatekereza nageze aho nigeze kukubwira ko umuntu nkunda cyane kuri iyi si ari mama mama yageze ahasa nk'unkuye aho amaboko bitewe n'iki bitewe n'uko yabonaga nabaye yaje kubona ko nabaye umusinzi aza kubona ko nta kintu cy'Imana nyitaho aza kubona ko nanjye ubwanjye kuba mfite bimuteye isoni umubyeyi yari yaterwa isoni nawe ahita avuga ati ngomba kumukuraho amaboko ankuraho amaboko nanjye ubwanjye rimwe nicaye nsanga ntabwo nkwiye kugirirwa impuhwe icyo gihe nisabira gupfa hari ijambo ry'Imana rivuga ngo ni ukuyisabira gupfa n'umukozi w'Imana umwe arangije yisabira gupfa nanjye icyo gihe nisabiye gupfa yavuze Imana ubundi ubuzima waretse nkipfira ariko Imana irangije hari ijambo ryo rivuga ngo aho kuguhomba yo yaguhombya ndashaka kubyumve neza ibi bintu aho kugira ngo Imana iguhombe yaguhombya wowe ibyo ufite Imana yahisemo kundeka njya muri gereza ni ubwa mbere nari ngeze muri gereza ni ubwa mbere nabyumvaga mu mateka numvaga n'umuntu ufunzwe ntahura nawe numvaga yakurye numvaga ari ikintu cy'igitangaza guhura n'umuntu wageze muri gereza hanyuma muri ubwo buzima wamaze muri gereza umwaka wose ni ishusho y'ukuntu watekerezaga imyanzuro wafatiragamo kuwicuzaga ngeze muri gereza ibyo nari ndimo mbabwira nageze muri gereza mbona isi mpindukiyeho mbona ya si nari ndimo itandukanye n'isi ngiyemo nsanga ibintu birakaze mbona nta nubwo bambwira ngo uzahamara umwaka avuga n'ubundi nta rupfu rurenze uru ni ugupfa n'ubundi ndapfuye birarangiye icyo gihe nagezemo nkora n'utubazo umuryango urandeka mama yari atuye kure shiki banjye babiri ngira umwe yibera hanze ndaho nyine nta n'umuntu mfite wo kunyitaho nibura ngo mbashe kuba nabaho neza muri ubwo buzima nibwo rero nageze igihe cyo kugarukira Imana uri muri gereza Imana iransanga irambwira ngo humura ari nijoro ndyamye irambwira ngo humura ntabwo uzapfira hano kuko njye namvaga nzapfira hano kuko icyo gihe natumyeho imyenda yanjye yose cyitwa umwenda nari naraguze nyitumaho bashyira mu gikapu kinini inkweto amakote ndababwira ni mubizane kuri gereza n'ubundi ubu niho nimukiye ndapfuye birarangiye n'ubundi sinteze kuzasohoka kugira ngo nzaze nambara ibyo bintu barapakira icyanjye cyose barazana bashyiraho numvaga ariho bizarangira numvaga ubuzima burangiye icyabiteraga ni kuko urumva ni umwaka umwe ugomba kumara ni umwaka umwe hanyuma kuki watekerezaga ko ariho ugomba gupfira
nuko nari nsanze ubuzima butandukanye nubwo nabagamo nari ndi mu buzima bwo kubona icyo nshaka njya aho nshatse igihe nshakiye mita noneho nisanga ngiye kuba inyuma y'amafera bituburi kimwe cyose aribo bakigena n'umwanya wo kujya hanze aribo bazajya bawugena nsanga n'undi ntaho bitaniye n'urupfu ndibuka igihe kimwe nararyamye ndi muri gereza akigena n'afite agahinda k'umubyeyi wanjye nakundaga naranasizemo babaje ndaryama hano irambwira ngo ntago uje gupfira hano ahubwo uje guhindukira hano uje guhindukira hano kugira ngo nawe ugende ugira buhindura bameze nkawe message wayakiriye uryamye iyo message nayakiriye ndyamye muri gereza ubwo yarabyutse muri gereza habamo ibintu byo gukora amateraniro habamo insengero uburenganzira bw'abasenga burubahirizwa bwarakenjya gusenga ngeze rero uzaganurirwa n'umuroko mugenzi wawe ebana muroko ati weho wanze gukora ibintu by'imana abaroko nabo baratangiye ubu mvuye hanze abantu birirwa bamvangirwaho none n'ubu nahangaha baje kwirirwa bamvangirwaho ibi ndabihungira he ndasenga ku munsi wa mbere ntibyari byoroshye bigoye mbona ubuzima bwarangiye mbona kwa kundi isi guhindukiraho ugahita ubona ko isi ahari hasi hagiye hejuru ubwo rimwe hari abakozi b'imana bajya baza gusura abantu bafunze baraje baradusura tujya mu giterane cyabo tugeze mu giterane cyabo turaririmba ndafashwe nari n'umuririmbyi mwiza rero n'umucuranzi mwiza sibye ko ibyo byose n'ubundi ntabwo nari naramenye ko ari impano mfite nahawe n'imana umumama umwe arangije arandeba arambwira ati humura dore ugiye gutaha ugiye gutaha kandi nta n'ubwo igihe bagukatiye uzakimara arumva abantu dukunda ibyiza icyo naracyakiriye vuba ndavuga ntabwo nzakimara burya ariko ibyo wakubwiye kibi ntiwabyumva nahise mvuga nti Imana ishimwe ko igihe bankatiye ntazakimara haciyeho iminsi noneho umuryango urandeka burundu uba muri gereza nk'utagira aho akomoka nk'utagira iwabo umwenda urasaza neza muri gereza ndasa cyo kurya kirashira nsigara ntuzwe nibyo leta iteganya nta isabune irashira buri kintu cyose kinshiriraho ndagenda wa muhungu mwiza wari warakoreye amafaranga wa muhungu mwiza waryoshyaga wajyaga ku mazi wa muhungu mwiza utarigeze agira ikintu yiyima ndagenda mpinduka rubebe burundu birarangira ariko iyo ibintu bikaze nibwo Imana iba ije gukora iyo Imana itari yabona waretse nyokorome ngo mushiki wawe umureke ngo ureke mwene wanyu ureke mukuru wawe ukibarambirijeho imana ntabwo yaza gukorana nawe yabiza gukorana nawe iki se ugifite ibyo wishingikirije icyo gihe nabaye muri ubwo buzima noneho nsigara numva ko ngomba gusigarira ku mana gusa icyo gihe narabyukaga gahunda yanjye ari ukubyuka nkajya gusenga nava gusenga ntangira gukora nibature mu buzima ntigeze nkora saa kumi n'imwe nkaba nageze mu ihema ryo gusengeramo nkagenda nkakora niba ture nkagaruka nkoga ntangira kumva ko ubuzima ndimo bunyuze icyo gihe njya no muri korari mu magereza naho birakorwa uburenganzira burubahirizwa njya muri korari icyo gihe natangiye kubona yesu icyo gihe nafashwaga n'indirimbo ivuga ngo naramubonye aza kuntabara ubwo nari ngeze mu gicucu cy'urupfu amfata ukuboko maze ankurayo ubu naramubonye umutabazi wanjye nahise noneho ntangira kwinjira mu buzima buryoshye byo gufungwa noneho numva ameze nk'uri hanze urumva yesu yakujemo niyo mpamvu natangiye kumubwira ngo ibintu bikomera ku muntu wabikomeje ubwe natangiye kumva gereza nta kintu imbwiye ntangira kumva wansura utansura urumva ibyo birakureba nzi ko igihe cyose imana nangije kumbwira ko ntazapfiramo hano
ntangira kugenda mu bintu by'Imana. Ah icyo gihe Imana nibwo yangiye kunsangira ambwira iti "Ntumuri ugiye gutaha." Mana biraca mu ziye nzira ko maze amezi makeya narakatiwe umwaka ntashye ne giye gutaha ariko nugerayo ngutumye ku rubyiruko rugenzi rwawe message y'urubyiruko wayakiriye muri gereza nayakiriye ndi muri gereza agataho ni iki cyaguteraga noneho kongera kumva ukunze ibyo gusenga ukazinduka namaje kubona urukundo Imana inkunda kuko muri gereza nabo kuko ngiye nageze muri gereza nziko ngiye gupfa ngezemo Imana inkundiramo abantu bose barandeka iyo ntiyandeka sigarana n'Imana ngiyewe nayo uwa babiri irantunga inkundisha iby'Imana umwanya wose spendinga ndi muri gereza nkawusupendinga ndi mu by'Imana icyo gihe nabanye n'Imana ntangira kumva bwiza buri kongeramo bw'Imana ntangira kumva igihe ndamaze ko nari narahombye hanyuma Imana yaguhaye message yo kubwira urubyiruko Imana irambwira iti ngiye kukurekura muhungu wanjye ariko nugera hanze ubwira abahungu n'abakobwa ngo mushyuhe cyangwa mukonje kuko ntawo ukeza abami babiri cyo gihe ariko nabyumvishe gucyo cyane ko ntarindi no muri gahunda yo gutaha numvaga ngomba kuzataha igihe nakatiwe kirangiye nakomeje kuba mu by'Imana n'izo mashaje nzihabwa Imana imbwira ngiye kugucyura sinkajya ndeba iriya geti zakingurwa gute ntarangije ibihano kugira ngo nsohokemo nkajya nshaka ahantu bica nkahabura nkavuge se bazicara bavuge ngo nasohoka atahe nkumva ntago bibaho ko nzongera guhura n'umubyeyi wanjye ngo musuhuze musabe imbabazi nce bugufi mpfukame mubwire ni mubyeyi narakubabaje mbabarira numva ayo mahirwe niyo nsigaye nifuza gihe kimwe Uwiteka aransanga ndi muri korari muri gereza nivuga muri korari wumve ndi muri gereza icyo gihe cyari muri gereza ndi muri korari turi kuririmba ka karirimbo nahoze mvuga igitero cya mbere cyako ndagikunda kiravuga ngo iyo Uwiteka ataba umutabazi wanjye ngandamburira ukuboko kwe ubuzima bwanjye bwari gutura vuba ahacecekerwa mu gicucu cy'urupfu nsanga nanjye ubuzima bwanjye bwari bugiye gutura mu turo neza birangiye nuko Imana iransanga irambwira ati rero umuhungu wanjye inshuro ya gatatu ngiye kukurekura icyo gihe bikoresha umusaza arambwira ati araza arambwira ati Imana igiye kugufungura rega ku mutima nawe wa musaza we dore nawe imyaka umaze hano ntashye gute ngenje ejo none reba bahura nahasaziye ntashye gute ariko ngeze aho nibuka ko Imana ari iri kundinda n'ubusanzwe avugana Imana nimba ari ibyo koko bibe ndabitegereje haciyemo igihe mazemo amezi atandatu njya kumva numva nyakubahwa atanze imbabazi tanga nibyo bajya bita liberation conditionnaire ababizi barabizi ngiye kumva nisanga nahamagaye kuri liste y'abataha ubwo ratunguwe mba nzinze igikapu cyanyuma ndataye ndavuga nti bya bintu birabaye urumva ngeze hanze narapfukamye ndavuga nti Imana koko ibyo wavuze urabisohoje nongiye kubona ikirere cyo hanze nongiye kumva umuyaga uturutse hirya no hino hanze ntari mu gipangu ni ukuvuga ngo Perezida His Excellency Paul Kagame atanga imbabazi uhita umenya cyane nkanjye nisangamo ko mbabariwe ko ntashye ndavuga n'Imana igikora ibintu byayo mu gihe nibwo nageze hanze icyo gihe corona yari yaratangiye lockdown ya mbere yari irimo
Icyo gihe ndibuka ko no kuva kuri gereza kugira ngo ugere mu rugo lockdown ya mbere murayizi ntabwo byari byoroshye tashye n'amaguru yari gereza hano muri Kigali eh yari gereza hano Kigali Nyarugenge magerage ntabwo ninye kubivuga kuko Imana yangiriye neza ndangije ndasohoka ndataha werekeza mu burasirazuba cyane nagomba kwerekeza iburasirazuba kuko mama niho yarari umuryango ngira hano Kigali ni mushiki wanjye umwe icyo gihe nawe yari yarigendeye hanze nasohotse nsanga ibintu byarahindutse muri ayo mezi make nsanze nsanga umuryango byarahindaguritse harimo twabuzemo abantu nsanga ibintu byarahindaguritse rero ndibaza isi noneho njemo se yuko ndebe bikakaye kurura ibaza umuntu wabuze muri Kigali aryoshye afite ayo mafaranga wibaze no kwimuzanamo n'agapira ko kwambara asigaranye kamwe nari sigaranye kamwe nasohokanye muri gereza nta handi hantu ndi bukora agakweto nta handi hantu ndi bukora agapantaro ariko kubera urukundo nari ntangiye kugirana n'Imana ntabwo numvise bikomeye ntangiye kumva ibikomeye byoroshye atubwiye ngo nta gapira kamwe arusigaranye yego ya myenda rero bamwe mwanjye ni burebure ya myenda yanjye nari naratwaye naje kugeramo kubera kwiheba numvaga wa mwaka ntazawumara ngiye gupfiramo ya myenda narayitanze ugende yihera abantu ubundi nta kintu nsigaje nta kintu na kimwe n'ubundi narapfuye birarangiye nsigara na kenda nari nambaye icyo gihe n'akandi kamwe ko guhindura bampamagaye rero nibwo nashyizemo ako kamwe nsigaranye sinabona n'umbwira ati waraduhaye basi akira n'agashati nawe utahe wambaye ariko ibyo ntabwo nari mbyitayeho icy'ingenzi ari uko ngera hanze icy'ingenzi ni uko nari nshakaga kugera hanze no mu rugo ntabwo nagezeyo nageze hano i Kigali birancanga njya mu bantu bagenzi banjye b'abasore nkajya nsanga ba bantu twasangiraga b'abasore twasangiye ubuzima buryoshye nta n'umwe ukeneye no kundeba kandi koko yanandeba kabona afite isoni zo kubwira umuntu bari kumwe ngo uyu nguyu turaziranye kandi nanjye nakwireba ngasanga nteye isoni n'ubundi Imana ntabwo yaguhomba ahubwo yaguhombye ubwo noneho nahise ntangira ubuzima bwa sitarago ncumbikirwa n'abantu b'abasore barancumbikira ndibuka umuhungu umwe yarancumbikiye tumarana ukwezi ariko mba mu buzima bungoye hafi no kumva ko nshobora gusohoka nkajya kwibera hanze razaga kanturaho inda yakanturaho ibintu nijoro kandi ubwo njye narangije kwakira agakiza navuyeyo nakakiriye neza noneho numva nta kintu na kimwe gishobora kunsubiza inyuma narangije kumenya ko mfite umurengezi narangije kumenya ko uko byagenda kose Imana inkunda birangora Imana rero irimo iza gukorera mu muntu twahuriye nawe muri gereza ngiye gutaha amanimero arambwira tuze kumbwirira iwacu ko bamfunze ati dore wowe uratashye ntuki kandi urabona agatelefoni uze kubampamagarira mpamagara umumama umwe hano mu mujyi ngiye kumuha mesaje nahawe n'umuhungu we wari ufunze arambwira ati tubonane ndavugana nta gatike mfite icyo gihe nabaga iriya za Masizi arambwira ati nangahe igihumbi kiranjyana mu mujyi nta kibazo hanyohereza ibihumbi bibiri arambwira ati noneho uze tubonane ubwo umbwiye ko ari amakuru y'umuhungu wanjye ushaka kumpa uze tubonane turagenda turahura ngurira ibiryo nibwo nari ndiye ibiryo noneho ibaze icyo gihe nari numvaga mfite ifemba y'ikintu nitwa ibiryo ku buryo washoboraga kuba wakarangira iruhande rwanjye ariko ubanza wibuke ko ari wa musore wari waribanje kwiha ikintu cyose ashatse ariko nyuma yo kuva muri gereza washoboraga gukarangira iruhande rwanjye nkagwa igihumure kubera ko ibintu bibaye ntabwo mbiherutse ngezeyo umugore arandeba abona ebana aravuga ati ariko umaze igihe kingana iki ni n'amezi ukaba warahengukiye ni n'amezi ati none se ubwo umuhungu wanjye azaza ameze ate nimba wowe umaze y'amezi ariko nta kibazo arakomeye ni hariya ntacyo bitwaye babafata neza arangije angurira rero ibiryo kuzimana kamwira nariye ibiryo ngeze aho ndavuga ese ubu ni ibiryo ndi kurya
umama nawe mbonye abona koko nari mfite ifemba y'ibiryo anyongereresha ibindi ndabirya ngiinyama ari hashize igihe naheruka kurya numva mbega aricyo kintu cya mbere nari nkumbuye ndangije mubwira iby'umuhungu we ndangije imirimo y'Imana mubwira yuko nta n'ahantu ho kuba mfite arambwira ati vayo mu rugo nagiye njya mu rugo nari naragira ubuntu narize mfite secondaire ubwo kaminuza nari narayicikishirije bamfunze ntarayirangiza ndangije umumama arambwira ati noneho tangira wirukanke mu bintu by'akazi ushaka icyo gukora iby'Imana rero ariko nkajya ndyama Imana ikambwira ngo ariko abantu nagutumyeho byagenze bite nareba nkabona insengero zirafunze nareba nkabona nta hantu na hamwe ndi buge message ndayita ndayibwira ndetse nzajya njya mu muhanda se mbwire buri muntu nzajya ndabigenza gute kugira ngo iyo message ngomba guha urubyiruko igere hanze mbwira Imana nta ariko buriya ko byagenda kose uzancira inzira kugira ngo message nyitambutse natangiye ubuzima bwo gushaka akazi buriya Imana ariyo yagusubije inyuma igira n'uburyo iri bugusimbukishe nanone ikongera ikagusubiza aho ugomba kugera kuko yari yagusubijeho kugira ngo wige icyo gihe ntabwo nari nyibara nk'umuntu uvuye muri gereza kuko ibintu nari narakoze mbere y'uko njyayo byashoboraga gutuma njyayo nkamara igihe kirekire ubuzima nabagamo butagira kontrole bwashoboraga gutuma njyayo nkanibagirana ariko Imana yo kabyara irangije inshyira y'amezi makeya ndavuga iti kangushyira y'amezi makeya ubanze uhanagurika ibyo bintu bikuri mu mutwe nibwo rero natangiye kubona ko gereza nagiyemo nta kibazo cyayo ahubwo ni inzira y'Imana yari ishatse kunyuzamo nshaka akazi kubw'amahirwe mbona akazi ubu ndakora ntangije ndavuga ntibyanga bikunda imirimo y'Imana igomba kwerekanirwa muri njyewe ubwo rero kubw'amahirwe ni nabwo mbashije kubona aho nyuza kugira ngo ntereze urubyiruko message yabwo message y'urubyiruko kandi mwibuka aho nayikuye muri gereza yona ngo yanze kujya kuvuga message ngo arangize ajyayo avuye mu nda y'urufi nawe ibaze umuntu wagiye kuvuga ubutumwa avuye mu nda y'urufi nta muntu utari kubwumva nanjye rero message nzanye ni message nakuye muri gereza naherewe muri gereza uvuye muri gereza rukwibo message naherewe muri gereza mu ishuri ryanjye ry'ubuzima Imana yanyujijemo kugira ngo impindure mushya uwo ndi w'uyu munsi Imana yarambwiye ngo mbwire urubyiruko mushyuhe cyangwa mukonje ibi bintu ni mbivuga mubyumve neza nabahaye inzira z'uburyo nabaye mu Mana ariko ntashyushye ntanakonje nabaye mu Mana ntabirimo kandi mbirimo nabaye mu Mana mbivanga n'inzoga nkanakizwa ndangije Imana irandeba yuko abyara insubiza inyuma iravuga iti kanjye kugutangiza wundi bushya icyo gihe n'ejo wundi muri 2020 nibwo natashye nza nta kintu mfite Imana yo kabyara irongerera nkorera ibikomeye impakazi urubyiruko rero taza kwifashisha ijambo rito ntago ndabitindaho turasoma Abakorinto ba kabiri ibice bitaratu ku murongo wa 14 twihuse haravuga ngo ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye ngo mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite ngo mbese gukiranuka no gukiranurwa byafatanya gute no gukiranirwa byafatanya gukiranuka no gukiranirwa byafatanywa bite ngo kandi Kristo ahuriye hehe na bayari cyangwa umwizera n'utizera bafitanye mugabane ki mbese urusengero rw'Imana rwahuza rute n'ibishushanyo bisengwa ko turi urusengero rw'Imana ihoraho
umushyuhe cyangwa bagire bate bakonje wenda abantu bari kudukurikira bari kubyumva yego barakonja gute barashyuha gute gushyuha rero urubyiruko rwo muri iyi minsi ruri mu mana bya adresse ufite ibyago umuntu uri mu mana bya adresse ufite ibyago umuntu witwaza iby'Imana nka adresse yawe shyuha cyangwa ukonje kuko nudakora ibyo witegura igihombo gikomeye shyuha cyangwa ukonje ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mbese gukiranirwa no gukiranuka byafatanywa bite urubyiruko rwo muri iyi minsi ruri mu mana kubw'icyo rutegereje turi mu mana kubw'uko yatubwiye ngo izadukorera ubukwe bwiza niko niyo mpamvu turi mu mana ntabwo turi mu mana kugira ngo ubugingo bwacu bubashe kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo turi mu mana kuko yatubwiye ngo tugiye muri Amerika hari ubuntu umwe wigeze kuvuga ngo murokore gutegereje isezerano ari mu byaha ngo ameze nk'utegeye indege Nyabugogo turi mu mana tuyivanga tujya mu mana after church tukajya mu byacu shyuha cyangwa ukonje gushyuha cyangwa ugakonje ya mwabyumvise rero twegera ku musozo ni ubutumwa Imana yamuhaye ari muri gereza ndetse nawe yaciye mu buzima bwiza ariko nyuma Imana iza kumuhomza kugira ngo irokore ubugingo bwiwe yego hari message rero wakongera ugasobanuraho twerekeza ku musozo kugira ngo wenda n'abari badukurikiye barusheho kumva neza icyo wabwiwe n'Imana message nabaha no gukomera mu by'Imana inama bagira uti ni gukomera mu by'Imana inama mbagira ni ugushinga umuzi ugashikama bagakomera bakabigumamo ugakomera mu by'Imana ukabigumamo ukareka gushukwa n'iby'isi turi kubona hano hanze n'ibitabuko baraje bahombe icyo nicyo ngomba kubabwira baraje bahombe abantu bari mu by'Imana babibangikanya abantu bari mu by'Imana basambana abo bari mu by'Imana bakomeje ubusinzi n'ubujura baraje bahombe ya mwabyumvise ni message ikomeye cyane ariko ikwiriye kwitabwaho umuntu ataragira muri ibyo ngibyo abuzwa gushyuha cyangwa se gakonje ni inshingano ya buri wese kugira ngo ahitemo aho ashaka kwerekeza tugana ku musozo hari umuntu ushobora kumva ubutumwa akumva nawe ari muri ibyo bihe nk'ibyo rurimo akumva Imana irimo iramubwira iramuganiriza reka ibiva muri ibi ngibi ariko byaramunaniye cyangwa se nawe arumva abakozi b'Imana bamubwira ati Imana yambwiye ngo reka ibi n'ibi ariko byaramunaniye n'ubundi buryo bwinshi butandukanye abantu bakwifuza kukuvugisha niyo mpamvu turi buze kugusaba kugira ngo utange nimero ya telefone kugira ngo abantu bazaguhamagare bakuvugishe mube mwaganira mu buryo butandukanye turi buze gusoza hanyuma unasenga usabira abantu imbaraga no kubwiye message kugira ngo abantu bahitemo icyo twabifuriza ni uko bahitamo aho Imana ibifuza aho Imana ibashaka yego karibu rero utange nimero hanyuma uri buze no guhita usenga mbere y'uko mbaha nimero abasore n'inkumi bari kunkurikira bari mu bihe nk'ibyo ndabizi ni benshi kuko biriya bihe biraryoha kandi bazi ko ari byo bibaryoheye ariko ndagira ngo bumvire umutima nama wabo Imana ibagira inama ndabasaba ngo bahitemo kandi simbifuriza gukonja ahubwo nge ndabifuriza gushyuha mu by'Imana ndetse bakatura bakanabira bakabira rero nimero ya telefone wakumva keneye ko
nazamugezaho uhamya neza burambuye n'ibiki n'ibindi cyangwa tuganasengana Imana nkamufasha kuba twakwinginga Imana kugira ngo aho yankuye nawe ubashe kuhamukura. Nimero ya telefone ni 0788 5 4 7 ni 0788 5 5 4 7 Imana ibahe umugisha kandi mushyuhe nimukonje. Kadusenga Imana. Imana mu izina rya Yesu, ndagushimye ndaguhimbaje kubw'ubuntu bwawe, ndagushimye kandi ndaguhimbaje kubw'ubutumwa bwawe ubashije kunyuza muri njye. Ibisigaye ni wowe ugomba kubyikorera. Nukuru Uwiteka Imana warambwiye ngo genda ubwire ubu bwoko ko bimeze gutya, nanjye uranshoboje ko mbasha kubivuga, ibisigaye ni wowe ugomba kwikorera. Uri Imana ugira neza, ushoboye byose, ufite imbaraga. Aka kanya ndasabira bene data, ndasabira urubyiruko rugenzi rwanjye ruri mu bihe nk'ibyo narindimo, ndabasabira imbaraga mbere y'uko bahomba. Bahimbaraga bave mu byo barimo, bahimbaraga kuko ujya utanga imbaraga zinesha umubi, ujya utanga imbaraga zinesha kamere, ujya utanga imbaraga zinesha irari. Ibyo byose ndabizi ko ujya utanga imbaraga zibikuraho. Niyo mpamvu nsabiye abantu bose imbaraga kugira ngo data ubwo uzaza kureba abari mu gitabo cy'ubugingo twese tuzisangemo. Uri Imana ugira neza. Urakoze kubw'aka kanya utanze, urakoze kubw'abantu bumvise ijambo ryawe, urakoze nyiringabo Imana. Nasomye ijambo rirambwira ngo uko wari uri na kera n'uyu munsi ni kuri. Nzi neza yuko uko wabanye nanjye kiriya gihe ari na kuri bubane n'abantu bawe. Nzi neza yuko uko wangaruye ari na ko wagarura undi muntu. Nzi neza ko umukobwa udukurikiye aka kanya wamugarura. Nzi neza ko umusore udukurikiye uri kwibaza icyo yakora wamugarura data, kuko nzi ko ujya utanga imbaraga. Nzi neza ko nta kure cyane habaho utakura umuntu, kandi nzi ko nta nakure habaho utageza umuntu. Niyo mpamvu nshingiye ku byo wankoreye, nizeye neza ko ugiye kwereka urubyiruko inzira ya nyayo. Urakoze kuri Imana igira neza. Urakoze ndagushimye, kandi nshimishijwe n'umwanya umpaye. Data, reka ntaba ari twebwe, kandi izina ryawe rikomeze rishyirwe hejuru. Ni mu izina rya Yesu tubisabye. Amen.